Um, nishimiye ko twongeye kubona umwanya wo kuganira. Nkuko nari nabivuze, nifuza ko twazajya tugana nibura rimwe mu cyumweru, uko tuzajya tugenda duhabwa ubushobozi n'umwanya ukaboneka. Rero nari ngarutse muri ubu rwego kugira ngo dukomeze. Icya mbere ndahera ku bantu baje batanga comment ku kiganiro cya mbere cyatambutse. Abenshi harimo ibice bibiri. Hari abayandikira bakambwira haba mu gikari haba no mu bundi buryo butandukanye, bakambwira ngo uvuye mu byaha, waretse ibyaha, waretse ibyaha. Abandi bati ati ngare tubwira abana bari anyway, wenda reka ngira icyo mvuga kuri izo comment ebyiri ku mpande zitandukanye. Nuko yaba koko naringize uwo mugisha wo kureka icyaha burundu, ntagire icyaha nkora na kimwe ndi muri ubu buzima. Icyo ni igitangaza, kuko sinzi ko hari n'uwabaye kuri iyi adakora icyaha. Ko hari umukiranutsi ubahiriza ibintu byose ijana ku ijana, ariko hari gukiranuka tuhishwa no kwizera umwami Yesu, kutuzanira gukiranuka, bigatuma tumenya n'ubuntu bwayo, tukarwanya ibitagenda, tukarwanya ingeso mbi, tukarwanya ibitubase, tukagerageza gusa na Kristo umunsi ku wundi. Ubwo ni rwo rugendo. Rero kuvuga ngo timusi waretse ibyaha, yaba nari ushobora mugisha se nakure, ariko nibura basi namubwira ko namenye ko byo narindimo bidafite umumaro. Namenye ko hari byinshi natakazagaho umwanya wanjye bidafite umumaro, ntacyo binyungura, haba mu kugira ubusabane bwanjye n'Imana, ahubwo bikandindiza. Icyo narakivumbuye, icyo narakimenye. Actually icyo nshaka ko tuvuga no kuvuga ngo naretse ibyaha, sinabaye mukiranutse in terms yo kureka ibyaha bidukora, ariko kwizera no kumenya ubuntu ni inzira imfasha kugenda rwanya icyo kibi, ngenda ndashaka gusa na Kristo, nifuza kugenda nsa na Kristo umunsi ku wundi. Ubwo nirwo rugendo rw'abakristo. Icyo nicyo kintu gituma ubusabane bwawe n'Imana buhoraho, kandi bugatuma n'ikibi nyine uhora ukirwanya, ugihunga. So iyo niyo kote navuga. Hanyuma uwo kuvuga rero ngo abana nariye, ngo nashaka ikiganiro nakoze ahantu mbwira n'umuntu, ndamubwira njye ntabwo ndi imanzi. So kuvuga rero ngo abana nariye, ngo ça fait partie mu mateka y'ibyo byose ndi kubabwira nyine. Anyway, reka uyu munsi icyo nshaka ko tuvugaho cyane ni ukwinjira mu muziki kwanjye. Ubundi ngewe nakuriye imiryango isenga, nakuriye muri korali z'abana, nasengeraga ahantu bita muri Nazarene Kicukiro, muri korali bita Urufatiro. Hanyuma ubwo ndiga njya secondaire, njya no muri groupe muri cycle supérieur. Platine twari duturanye, ariko tuza no guhurira muri groupe still, numva ubushiti bugenda bukura. Ariko umuziki nyawo twawinjiyemo 2008, nibwo Dream Boys yabayeho mu mpera. Hanyuma 2009 tukora indirimbo zatumye tumenyekana nka Magorwa na Wanizinguwa, nizo zatumye cyane abantu batumenya mu Rwanda. So rero ryari itangiriro. First of all, nshaka kubwira abantu, njye nagiye mu muziki mukunze pe, nta washutse, kandi hari feelings nagize mu muziki, hari byishimo nagize mu muziki n'ubu ngira. Ariko kuririmbira abantu bakishima, ari wowe biragushimisha, bikaruhura umutima wawe, kandi abantu babona banezerewe. Icyo ni ikintu rwose. Actually umuziki ugira feelings nziza zuza umutima ku rwego udashobora kuba wakumva. Ni byiza, buriya abahanzi n'abanyamugisha cyane. Gukora ikintu kigushimishije kigashimisha n'abandi, ameme kikanagutunga, ntako bisa. So ubwo naboneraho ikibazo cy'abantu bavuze ngo kingo rero ngo Sekiro urayiretse. Icyo nacyo ndaza kukivugaho. So rero kubona narabugiyemo mbishaka, kubona narabugiyemo numva ari impano, numva ari bindi ku mutima, byatumye tunakora ko twakoze nkuko wenda mubizi nyine. Biba parti y'ubuzima bwanjye igihe kirekire, kandi binezeza. Ikibazo rero cyaje kubaho rero muri njyewe, nubwo nakoraga umuziki muri ubwo buryo bwose, nahoraga imitima ibiri, umutima umbwira ngo ibyo ndimo nibyo ngomba kuba ndimo. Mu buryo bumeze bute rero? Navuga ko ntarajya mu muziki, sinari umutagatifu, ariko nari ntarahura n'ibintu byo muri iyi si byinshi kabisa. To be honest, nari inzoga
intera njye mbwira abantu blague ngo nanyoye inzoga ngiye muri Guma Guma ya mbere twaze petit peu dutoya tuza niho natangiye gusoma ku gacupa. So iki gihe umva icyo gihe ngiye muri backstage twagiye kuri stage hari Cyangugu Guma ya mbere 2011 nzamukana twazamukanye amazi kuri stage. Icyo gihe marketing yari itwishe ivuga ati gute muzamukana amazi kandi muri kwamamaza Primus rero urumva icyo gihe nahise mvuga okay ni by'amazi rero kuzamukana amazi ku stage tunywa actually iki gihe nibwo umuntu yaciye akagozi datangira soma kuri Primus. Honestly n'ubundi hano yavuga ndi shy koko ndi shy maybe ariko sindi shy ngira ariko ibintu donc fréquente abakobwa umuziki wabaye umusemburo ngo ndavuga kuri kote yanjye wabaye umusemburo kuko nagize access ku bintu byinshi ngira urukundo n'abantu benshi njye muri monde nanjye nyine ndagenda cyane nisanga ari ibintu nyine nanjye ubundi bwa mbere ndashobora kuvuga ngo gukora iki kintu ukumva ari umutima kubera ko umuntu arakiri fresh umutima agifite ya mahame yuko yakuze mu rusengero yuko yagiye arerwa none washaka gukora ikintu ukumva umutima hari urubanza gucira ukumva sicyo wagombye gukora ariko iyo bibaye rimwe kabiri kugira bikaba ubuzima busanzwe. Aho rero nashatse kuvuga kugenda ukajya mu mudendezo ukaba muri comfort zone y'ikintu kibi kandi ari kibi. So rero iyo turagirwa ubuntu rero ngo umenye ko aho hantu uri atari ugomba kubura nabwo n'ubuntu umuntu aba yagiriwe kuko hari igihe rwose uhiberuka nahibera imwaka ukaza 10 n'indi karenga wumva ari hari ugomba kuba nabyo ugomba gukora ibyo ngibyo ariko ugomba no kumenya ngo ariko ahantu si ugomba kuba ndi. So mu yandi magambo rero umuziki ni ikintu nkunda ni ikintu nagiriyemo ibihe byiza ariko hari part imwe nanjye cyangwa hostinze muri iyo sense yuko hari ibintu nagiye njyamo ntari kujyamo maybe uwo ngiye wenda hari undi uri mu muziki washoboye kubimanaginga ariko ndavuga kuri kote yanjye ariko wenda ntekereza ko nyine igihe cy'Imana cyari kugira ngo menye ko hari byinshi nagiye mbamo mu muziki bitari ngombwa nk'ibyo nababwiye ngibyo by'abana ngibyo nk'amayoga nubwo anyway sinanyoye inzoga ngo bumusinzi umwe w'intuza kandi sinavuga ko bazinywa buri muntu bafite imyemerere ye ariko ndavuga nyine ibintu donc ko hari ukuntu zinywa bikaaccelerera kuba wajya mu bindi bitari ngombwa koko ni ukuri rwose iyo wazinyweye cyane birangira hari ikindi wifuje kirenzeho so ni umusemburo ukujyana ku kibi rimwe na rimwe utarebye neza. Rero ibyo bintu rero byambayeho donc ndi muri field y'umuziki ariko ku rundi ruhande nkaba muri ngewe hari message ntaririmba n'urugero nkumva hari ibintu ntaririmba hari indirimbo ntaririmba kandi nkamanya n'umutima wanjye iyo Dreamboys zasanga kenshi twaririmbaga indirimbo murazi indirimbo zacu kumva zabaga ziteye message irimo niki kwari gitwaje gushyira twavuga se nk'indirimbo se umuntu donc sije turimbaho ni ikintu cyadutwaraga umwanya kuba twakimeditaho twakitekerezaho kubera ko twari tugifite iyo valeur zo kumva ko hari ibyo kuba umuntu ari umuhanzi ntibivuze ko byose abyeguriwe mu buryo bwo bwose byari muri iyo sense ariko rero numva giye personnellement hari cyo natakarije nkuko nabivuze haruguru hariyo nagiye ninjiramo bitari ngombwa ariko cyarageze Imana ngira ngo cyari iki ngiki yari yarategereje imbwire ko bitari byo gusa birashoboka ko wakora umuziki ntekereza ko bishoboka ko wakora umuziki nk'akazi professionnellement ibindi byatashijeho bishobora kukurwa nuko kumenyekana nuko gukundwa ukabyirinda ariko aho ngaho ngiye rero siko byagenze naragerageje ariko hari byo nagiye ngwamo ariyo mpamvu this is the right time kugira ngo umuntu asane ibyangiritse cyangwa se bitarapfa burundu abigarure. Hanyuma rero abavuga ngo harabambaje ngo se ngo sekira wivuyemo n'ubundi nkiririmba naravangaga nakoraga rimwe na rimwe akishyiramo gospel kamwe tubiri n'ubundi ngubu mfite indirimbo z'inkundo umuntu aririmba mu makwe cyane hano muri Amerika nkunda kwiririmbira mu makwe so nzakomeza gukora genre indirimbo z'inkundo waririmbira mu birori nk'ibyo ngibyo ariko to be honest nababwire ngiye hari message hari ama message ubwo ntaririmba ngiye nka TMC hari ibyo ntaririmba kandi nabyo ni urugendo ntangiye
maybe bizagera naho ngaho n'izo zo mu makwe n'urugero nazo wenda zireke njye mu bindi. Ni process bitewe nuko nzagenda sobanukirwa, nzagenda ngira ubuntu bwo kumenya, nzagenda menya aho kingwisha kiva, nzagenda menya aho intege nke ziri, hari n'umuntu agenda reka kubwo kugira ngo umuntu wacu imbere akure, kubwo kugira ngo turusheho gusa na Kristo. Tuzakomeza ubwo ngenda mbabwira ibintu bitandukanye mo imbere, mbabwira n'urugendo rwanjye kuza hano byose. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Umubwiriza haravuga ngo kubaho Uwiteka nibwo bwenge kandi kuba mujyane ko kujijuka. Kuba mujyane ko kujijuka, to be honest, nta kuba muri comfort zone y'ibyaha so ubwenge, kandi umunezero waho w'akanya gato akenshi usiga inkovu z'igihe kirekire ku mitima n'imibiri yacu. So it's up to us kuba twahindura icyerekezo, kuba twahitamo neza. There is always, haracyari igihe, haracyari amahirwe, kandi amahirwe umuntu ayakoresha akiri muzima. Murakoze cyane, ubwo naho ubutaha.